We are not doing this for America. Ndashaka kwibariza ibibazo ku burasirazuba bwa Congo. Ibibazo bihanganishije Perezida Tshisekedi na Kagame. Ni gute ushobora gukemura biriya bibazo? This is not about Rwanda and DRC. Nagiranye ikiganiro n'ubuyobozi bwa SADC. Ntidutekereze ko hari igisubizo cy'imbaraga za gisirikare hano. Ibi ntabwo bishingiye kuri Kagame na Tshisekedi. Agree with Paul Kagame when he says the M23 is a Congolese problem. Kumeranya na Perezida Paul Kagame uvuga ko M23 ari ikibazo cya Congo. Niba bari ari abakongomani, ni gute bahinduka ikibazo cy'u Rwanda? Ni gute bahinduka ikibazo cya Kagame? Nanjye ubwanjye ntabwo mbona igisubizo cyabera cyiza abo baturage bafite ku gahinda. Nta kintu umuntu yabura iyo yiyemeje kwicarana n'abaturage be mu biganiro. Niba wabashije kubyumva muri ubu buryo, vubaha turaba twasubije ikibazo. Uherereye mu bice bigoye, ufite inkuru ariko kwicuzaho biragoye. Tera inkunga mama w'u Rwagasabo tubashe kugera mu turere twose tw'igihugu. Inkuru zanyu ntizigasazire mu nzira. Nimero yacu inyuzwaho inkunga ni 079 190 33 51. Ku bushobozi bwawe bwose uhereye ku giceri cy'ijana, tera inkunga mama w'u Rwagasabo. Yego nshuti bakunzi, rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop. Munoneho kugira ngo muyibone, uraturuka kuri Rwanda Revenue. Hari akarenge kanditse Moscovia Fashion Shop muri Mike. Ako karenge kari mu ibara ritukura. Iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nomero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditse Moscovia Fashion ugakurikire, karakujyana no mu iduka ngo pi. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike. Winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tufite umwihariko uko dufite atoriye ibadodera modori zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 074 204 2483 cyangwa se 078 45 28 084. Scovia Fashion Shop, style with us. Ngo ikaze gukurikira ibiganiro kuri Mama Rwagasabo TV by'umwihariko mu biganiro byo ku Karubanda. Ikiganiro cy'uyu munsi tugiye kugushyirira mu Kinyarwanda cyangwa se mu rurimi ubasha kumva ukoresha Ikinyarwanda. Ikiganiro cyabaye hagati ya Perezida wa Kenya William Ruto Samoei hamwe n'abanyamakuru ba Jeune Afrique. Ni ikiganiro bakoreye i Kigali mu murwa mukuru w'u Rwanda, ubwo uyu muperezida cyangwa se uyu mukuru w'igihugu cya Kenya yari mu nama ya Africa CEO Forum Summit ihuza abakuru b'ibihugu ndetse na za guverinoma hamwe n'abashoramari n'abandi bashinze ibigo bitandukanye muri Afurika, bagamije kwiga ku iterambere ry'ibigo byo byigenga cyangwa se n'ibya leta. Reka tukigushyire mu Kinyarwanda ukurikire. You've been quite clear to what Western powers that that you support their actions over dealing with Ukraine, but it's time for the West to start paying its. Mwagaragaye ko mushyigikiye ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ku nkunga yanyu muri Ukraine. Mwababwiye kandi ko igihe kigeze ngo bishyure. Mwahoze musobanura neza ku bihugu by'iburengerazuba. Muvuga ko mushyigikiye Ukraine ariko ni igihe cyo gutangira kwishyura Ukraine rwabo mpinduka z'ingufu ku mugabane wa Afurika. Abaturage mu by'ukuri bumva baba ari abo mu Bwongereza, i Paris na Washington. Uravugaho iki ibyo? First, even though they may not be listening now, but the reality is that they have no choice but ultimately to listen. Mbere na mbere nubwo batari kutwumva ubu ngubu, ariko kuri nuko badafite andi mahitamo uretse kubikora. Ariko makuru meza nuko ubu batwumva. Izo mpaka zo twamaze kuzirenga igihe twatangiraga kuganira ku guhindura ingufu. Igikenewe ni ugufungura izo mpinduramatwara mu ngufu zisanzwe zihari,
ku mugabane wacu tukava ku mbaraga z'ibituruka mu nda y'isi zituruka ku zuba izituruka ku mazi no ku muyaga igihe twaganiraga kukongera kubyaza umusaruro ibyo bintu no kugira uburyo bunoze bwo kubitera inkunga ibyo byose twabirebyeho uyu munsi rero buri gihugu kuva Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ubudage Uburayi umunsi buri wese yaramaze kuza ku meza y'ibiganiro kugira ngo atubwire yego turabyemera ko ubu buryo bwo gutera inkunga icyo gishushanyo mpuzamahanga cyaba kitaboneye kutwaravuze ngo Afrika ntikwiye gukomeza kuba inzira karengane yabyo twashakaga kandi guhurira ku meza kugira ngo tuzane ibisubizo atari uko gusa ari ibibazo bya Afrika ahubwo ari ibibazo byugarije isi iyo niyo mpamvu twatekereje mu cyo ko dukwiye guhindura uburyo duteramo inkunga kandi dukeneye kuva muri ubwo buryo butarimo uburiganya kubera yuko kuzamuka mu by'ubukungu binyuze mu cyo nibwo buryo bwiza bwabera Afrika ariko ni nabwo bwiza ku bindi bihugu ku isi kubera ko natwe dushobora kubafasha guhumanura ikirere bikorwa n'inganda zabo no mu buryo bwabo bwo gukoresha ingufu ndatekereza ko rero batwumva kubera yuko ibiganiro cyamaze kuva mu rwego rumwe ko kuvuga ngo gute ahubwo ubu turi kuvuga ngo ryari ubu turi kuganira ku gihe tuzabishyira mu bikorwa gute tugiye kubikora icyo nicyo cyambere icya kabiri ubu turi kuganira ukuntu twatangira AIDA nabyo bigize kimwe mu byo twihutira ko dukeneye aho twakura ubushobozi bwabyo tubyemeranyijeho by'igihe kirekire cyangwa ku nyungu zero na rimwe ku ijana ibyo gutera inkunga iterambere ryacu by'umwihariko ku bibazo by'ihindagurika ry'ibihe kuva mu ruzuba bigana ku myuzure dukeneye umubare munini w'inkunga kuri icyo gikorwa yego hari uburyo bukomeye twemeranyijeho ikiganiro cyarahindutse ubu turi kuganira uburyo twabikoramo turimo turaganira uburyo bw'amategeko byakorwamo turimo turaganira uburyo twemeranyeho bwo kushakisha amafaranga ibyo niyo ntego yacu that was our thrust and focus and troops and police are deploying to Haiti next week which is an unpopular decision in Kenya abasirikare na polisi ba Kenya bazoherezwa muri Haiti mu cyumweru gitaha ikintu kitishimiwe n'abaturage ba Kenya Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaba ziri gushakira ubushobozi bwa politike yazo kuri Haiti binyuze kuri mwebwe ni iki Kenya izakuramo ni gute mu bisobanurira abaturage We are not doing this for America. Neither are we doing it for anybody. We are doing it for humanity. Ntabwo turi gukora bino tubikora America cyangwa undi wari we wese. Turabikora kubera ubumuntu bwacu. Baturage ba Haiti na abanyafrika nkatwe. Baturage bo muri Haiti nabo ni ibiremwa muntu. Dufite inshingano nk'abatuye ku isi. Twakoze ibi ntabwo twahereye kusa kuri Haiti. Kenya yagize uruhare mu gutanga ingabo mu bihugu birenga 47 mu kubungabunga amahoro. Dufite umuco wo kubikora neza kuva Kosovo n'ahandi ku isi atandukanye twagiye tuhaba muri bwa bumuntu bwacu tugiye kujya muri Haiti kubera yuko twizera ubumuntu dufite inshingano zo gufatanya n'abandi kuri uyu mugabane kandi twize ko abagore n'abana bo ba Haiti bakeneye ubufasha Kenya izajyayo kubwa abagore n'abana ba Haiti deserve help and Kenya is going to show up for the women for the children in Haiti we're going to show up. I wanted to ask you some questions about the crisis currently in Eastern Congo. And ndashaka kwibariza ibazo kurasirazuba bwa Congo. Cyane cyane ku mirwano. Ibazo bihanganishije President Tshisekedi na Kagame. Ibintu bishobora kuzamura umwuka mubi mu karere. Ni gute ushobora gukemura bira ibazo? Just so that you know. Kenya participated in the East African force that was in Eastern DRC. Ikintu kimwe ukwiye kumenya Kenya yatanze ingabo zijya mu burasirazuba bwa Congo aho bari mu burasirazuba bwa Congo. Twakoze icyo nakwita akazi kari ngombwa twatanze amahoro mu gace zari zirimo twasunitse M23 ibasha kuva muri utwo duce twari twemeranyijeho nanone kandi icyari gisigaye gusa ni ikibazo cyaho bari kujya. M23 nayo yabajije igira iti turajya mu nkambi dushyira hasi intwaro tutabanje kuganira cyangwa se turagirana ibiganiro tubone kujya mu nkambi tuzi rero ko icyo ibiganiro bishingiyeho ese dushyira intimba zacu ku meza
byasabaga nk'aho twese tubireba twasabye guverinoma ya Kongo gutekereza kuri ibyo biganiro kuhagacira ibiganiro n'abaturage bayo kugira ngo tubashe gukemura iki kibazo Afrika y'Iburasirazuba twemeranyije ko ikibazo kiri mu Burasirazuba bwa Kongo kidashobora gukemuka hakoreshejwe imbaraga za gisirikare cyane cyane kuri abo ngabo igihe abo bari ku mutima w'ikibazo bafite ubushake bwo kuganira iyo niyo mpamvu twasabye guverinoma ya RDC gushishoza neza ikoresheje uburyo bwose buhari bw'amasezerano ya Nairobi bugamije amahoro buri mu buryo bw'ibiganiro cyangwa mu nzira y'amahoro ya Rwanda nayishingiye ku biganiro cyangwa se bakabirebera hamwe icyarimo turakizera ko igisubizo cy'ibazo biri mu Burasirazuba bwa Kongo kidashingiye ku gukoresha imbaraga za gisirikare ahubwo kiri mu buryo bw'ibiganiro n'ubundi buryo buhari igihe cyose twazaba tugeze kuri ubwo buryo bw'ibiganiro igashyirwa mu bikorwa nibwo buryo bwihuse tuzaba dukemuyemo ibibazo nagiranye ikiganiro n'ubuyobozi bwa SADC mu gihe twari turi ku mu nzira y'amahoro baraje ndababwira nshize amanga nti ntidutekereze ko hari igisubizo cy'imbaraga za gisirikare hano kandi ndatekereza ko buhoro buhoro nyuma y'amezi menshi bemeranya natwe ko hakenewe ko twongera kuganira ku gisubizo byaba wenda kongera kohereza izindi ngabo cyangwa dushobora kongera abantu benshi mu biganiro mu kubisuzuma mu kuganira kuko bano nta baturage biteguye kuganira na guverinoma yabo niba uri kumbaza rero njye ubwanjye nagenda nkavuga reka tubanze duhagarika ibyo gukomeza iki kibazo This is not about Rwanda and DRC Ibi ntabwo bishingiye ku Rwanda na RDC ibi ntabwo bishingiye kuri Kagame na Tshisekedi ibi ni ibibazo bishingiye ku baturage na guverinoma niba wabashije kubyumva muri ubu buryo vubaha turaba twasubije ikibazo So from what you say you do agree with Paul Kagame when he says the M23 is a Congolese problem none se kurikije ibyo muvuga kumeranya na perezida Paul Kagame uvuga ko M23 ari ikibazo cya Congo it's not Kagame who is saying it ntabwo ari Kagame wabivuga ahubwo nk'abakuru b'ibihugu mu nama twarabajije ngo M23 abaturage bari hariya n'abanyarwanda cyangwa n'abakongomani hanyuma kongera avuga iti bariya n'abakongomani nuko ibiganiro byarangiye niba bari ari abakongomani ni gute bahinduka ikibazo cy'u Rwanda ni gute bahinduka ikibazo cya Kagame ndatekereza kuva igihe tubemeranyije ari abakongomani ubwo ni ikibazo kireba Kongo hanyuma rero dukeneye igisubizo giturutse mu bakongomani kuko twabikora tumaze kumva impande zombi byaba ari ugukoresha amasezerano ya Rwanda cyangwa inzira y'amahoro ya Nairobi amasezerano ya Rwanda ndayakubwira kuko nitabiye zimwe mu nama zayo M23 yashakaga kuba nayo iri mu biganiro baravuga ngo kubera iki mutwihunza turi abakongomani dufite ibibazo turashaka kuganira na guverinoma yacu nanjye ubwanjye ntabwo mbona igisubizo cyabera cyiza abo baturage bafite ku gahinda bafitanye na guverinoma yabo biteguye kujya mu biganiro na guverinoma yabo bityo babashe kubona igisubizo ibyo bayisaba ibyo bintu nabibabwiye inshuro nyinshi igihe abatavuga rumwe na guverinoma dufashe urugero nko muri Kenya iyo bazamuye ikibazo ku matora natsinze mu buryo buboneye kandi busobanutse mu mezi atandatu ashize nyuma y'amatora baravuze ngo turatekereza ko ari twe twatsinze amatora mu mezi atandatu ashize rwose barangiza bagateza ibibazo narababwiye nti ntacyo katubiganire twicaye hasi turaganira urumva ibyo nta kintu byantwaye twagiye mu biganiro dukemura ibibazo tujyana ikibazo imbere y'inteko ubu ngubu bari kugikurikirana hanyuma rero nta kintu umuntu yabura iyo yiyemeje kwicarana n'abaturage be mu biganiro It didn't take anything away from me we engaged in a conversation we settled the issues we took the matters to parliament there is now a process